Mbega rasi we, reka njye kwifungira inyuma. Oya, ntago inyuma ari ngombwa. Ino rasi irimo iranyerera, chérie. Oya, funga gutyo Irimo iranyerera. Oya. Reka nyifunge. Si ubwo wagize nkagufungira rasi, chérie? Reka chérie, ndimo ndafunga rasi. Sha, ino rasi rero. Sha. Zambijije icyuya walayi. Mbega rasi. Urakoze cyane. Njyewe ufite umuchéri n'abandi bose barabeshya. Izo ndimo nkorera ubonamo Rihanna, ba Nicki Minaj, ba Shakira n'abandi bantu benshi. Ehe, nawe ntukabeshye, uri kunshuka, urimo uragenda. Akora nta kintu ufana na Shaddyboo we. Ibitama byiza. Oya, ntabyasha byiza. Genda pawa, warahiriwe. Kukuhobera ni ikinyaga kimwe cya mbere. Oya. Bameze nk'umuntu wicaye muri Benz yayirenze cyane, igura nka miliyoni 200. Chérie, nyine simbizi. Urebe neza, urebe ibigo by'amashuri, urebe igishanga nyine cya Bugesera. Ahantu heza cyane, hahandi abakunzi bagenda bireba, hamwe bita ngo ni kuri Miami, hamwe ujya wumva mu ndirimbo baririmba ba bande bose muri Miami barahazi, nawe ni nk'umuntu hano. Nyine nyine ni ugufata iminsi yose tutabonanye, gusa ubwo ntabwo uba ubyumva, chérie. Dukundana se? Shakira, nyine ko uranyitaho ameze neza, turya agapome, turya akanyomoro, turya akabanana, iminsi yose. Ndagerageza. N'agachampagne karaba gahari. Ndagerageza uko nshoboye mbere. Uvuga ngo uragerageza, buriya kugerageza ubundi niko gushobora. Okay, it's okay, turabikora. Ntabwo ndarushya. Ndabona nyine n'inkweto yawe yuzuye akavumbi, usa nk'ureba hepfo gato muhanagura. Inkweto yawe yanduye, chérie. Ni ukuri inkweto yanduye pe, ni ukuri. Chérie, uzi ukuntu yanduye? Iyi nkweto yanduye, ni ukuri pe, inkweto yanduye sha. Mbega inkweto yanduye! Ngaho rekera, rekera tugende, rekera. Oya, ntabwo Oya. ndayihanagura. Birahagije, rekera Ntabwo ndayihanagura neza. tugende, rekera tugende, birahagije. Sha, ino nkweto ni nziza. Nziza, nanjye yari amenyo. None se ino nkweto, kano kantu ni agaki kari hano inyuma? Oya, ntako, ntabwo. Chérie, ndi kureba inkweto. Oya, tugende, ntabwo ikintu cyo kuvuga. Isogisi ni Reka wowe nakuba kubizi kugira ngo uzi abana b'iki gihe ubundi basigaye bambara utuntu tugeza, ureke gutuma wambaye ibi n'ibiki. Wa rusaza, uri kujyana hehe? Ndimo ndakujyana yo mfatira nzantu zo mu cyaro. Ntabwo mumenyaga ibintu bikigezweho ubu ngubu, ubu si bigezweho. Ibyo bigezweho. Reka ze tugende, nawe ndongera uragira uti uzi abana bahari yagutwaye. Buriya baba bambaye ibikoze. Reka, ubonaga nk'ufite ukagira ngo ni uko abana babuze. Bariya baba bambaye. Hari abafite ibinyo, bafite ibinyo bigenda bigira gutya. Urabazi, urageze, ntabwo ugeze, hindukira turebe, hindukira do. Wazagiye kubashaka. Hindukira hano mbe, hindukira. Wazagiye kubashaka. Nuko iwanyu bahita banereza bya bintu bigize bitaga amahembe iwanyu, n'ubundi ntabwo nabizeye ubundi iwanyu. Nta mahembe tugira. Iwanyu nta mahembe mugira? Ntayo tugira. Ya, ntayo mugira. Tugende, cishwa cishwa, tugende. Tugende. Ndetse urashaka kureba inyuma njyewe? Tugende nyine imbere. Ndashaka kureba imbere yawe, kandi njyewe nzabyanga. Uzabyanga. Ntabwo nzongera kubana nawe. Tugende. Ngenda, ngenda, kugenda cyane, niwe wanshatse, si cyanjye naragushaka. Ndabifata. Tugende, umugore nashaka cyane nishakiye intare izanyiyiciraho. Tugende. Ijyanye nawe. Ase Ubundi tugende. Uyu ntabwo ari umugore, ndagatura mama, uyu wazanyiyicira ndagatura, ariko ubundi wantumbe ubundi kandi njyewe wahita umbona ngaha. Wazashaka uyu. Njyewe mbwira ndakare none ngaha. Ndakare. Ndakare none. Ndakare. Tugende. Wowe ntabwo nagusuzugurwa. Genda wavuga ngo wajyana amafaranga mu kabari. Amahanga navuze yuko njye abisha abisha wabonye wari ubikora nakubwira ko Reka njye ngukire. Buretse mwereke. Wikwegera umukobwa wanjye, wikwegera umukobwa wanjye. Ntabwo tugize, buretse tubanjyana Jyana na Marciana wawe sha. nyine, buretse mwereke. Ese nkaho uri mu Chérie muko, chérie fasha rino koti naguze miliyoni 3 mwere. Fasha rino koti naguze miliyoni. Wandumiwe, nawandusha imbaraga wowe, nawandusha imbaraga. Data sisa, umva, none se agoma buno rwose nazawe. Ukubita umuntu banza Ukubita atari maranyiyezi. None se agoma buno rwose nagawe, umva no numvaga ni wowe uvuza ngo Njye nigeze gukubita abagabo. Ndabakubita. Nubonye ibintu njye nkakoreye se. Abagina kudurira. Bamwe abantu. Ibyo kwita abagabo n'abandi barabeshya. Ufite umugabo. Wanetse umukobwa mwiza wa kintu. Reza eba aba mwana garadedera garadedera. Reba ukuntu musa n'ibikote bibiri. Ibagarize ibagarize yada. Ariko umukobwa. Wabonye. Nta mukobwa, nta mukobwa. Umugore wawe. Cyakora uberanye na Marciana. Byakoze, reka ngo Aujourd'hui aussi, c'est notre jour. Ese mwambaye ubusa. Usa nkaho mwashyize Kigali. Reka n'umugabo wawe Eh, le monde part en couille. Ndakwiyamye wa musore. Mana nyagasani Yezu nyiri mwebwe. Vira ku gitomati. Agoma buno rwose nagawe. Ntabwo uribona ko ari aganjye. Mana nyagasani Yezu nyiri mwebwe. Ni aganjye, dore ngaka. Ye Icyo rero baba. mbibere, nawe bari nzagukubita wavuye. Barakubita hano, undi barakubita uri hano. Ariko uramujyana he? Cyangwa gukubitana n'uwo mugore wawe. Chérie, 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 buretse amaraso byo gutarukira. Umva we. Umva wakagabo kareshya nk'impyiko Utareba ngo nakoroheye nawe. Wakagabo kareshya nk'impyiko ziri. Nawandusha imbaraga, nawandusha imbaraga utara. Bajya ngo Bajya kunkubita nyine nuko. Aujourd'hui aussi, c'est Wabonye cyane wowe wa ruzingo. Rusaza, rusaza, Marciana na Urega. umwana sha, dore umwana. Ureke kiriya kigore cyawe cy'ibikanzu bibi. Wambaye. Reba. Burya badakunkubita. Dore umwana wawe shaje uva mu mandazi, wabonye umwana Ye wawe. baba mana nyagasani wabonye. Bereke. Gara amabuno bagihita. Wabonye umwana wawe. Mukurikire. Amabuno ntabwo iki. Mukurikire abagira ngo Bankubita. bagukubite. Oya, genda gukubita Tujyane tujye wenyine. kugazana. Wabonye umwana. Wadutije kwa mabuno. Wadutije kwa mabuno. None se nawe batinda Tujye kwa mabuno. Aujourd'hui aussi, c'est notre jour. Reba ukuntu uri imbwa nyine. Bagiye kunyira. Ukuntu uri imbwa. Eh, le monde part en couille. Nimbwa nyine nose ubu urabona ngo ari umugabo se? Uwo ntabwo ari umugabo. Uri imbwa, utaba imbwa se. We nawandenza. Nawandenza. Ukubite. Asa nawe watangiye kuvuga. Eh, le monde part en couille. Umukubita. Umugore nyabaki. Mbese ubwo umugabo cyawe kikubita. We ntabwo uri umugore. Umugore kari akagabo karakubita. Washa bimeze bita amakuru yawe. Shaka amafaranga yawe. Amafaranga yawe. Uretse. Amafaranga mbaga ngahe? Ndashaka amafaranga yanjye sha. Amafaranga yanjye. Amafaranga yanjye. Amafaranga yawe. Haguruka sha. Nahaguruka. Haguruka. Uretse. Arangije. Arangije. Amafaranga yanjye. Akose. Chérie. Chérie baraliguha. Ibyo nakubwiraga ngo uri imbwa. Buri wese araza akagukubita. Buri wese aza Urazi niba utampaye amafaranga yanjye y'umugore ndamujyana. Yamaye ngo nta wamujyana. Ngo kiriya ni rwacu wowe. Nta n'isoni ufite. Aujourd'hui aussi, Ndamutwara. Noneho kirangije. Umva nuza we nkayigamo kwa. Umva. Wakigwanye n'aho. Seba. Ndakuta. Ndakakuhana mugoro. Yamaye. Sumujyane. Nta wamujyana. Nta wamujyana. Hano bashaka ukuntu ari keza chérie. Uri mwiza shamana yanjye. Reba akajosi keza, agashanete keza, utubara twiza. Ese ukora Cesar ikote ntabwo turi kukubangamira? Reka tube tukirambitse aha ngaha. Kiriya gikote si Bandemereraga. Akomanda ibitesi byiza, ibitako byiza, ufite na nyashi. Waguye ahashashe. Rasi yari irimo iragutega chéri. Mbega rasi. Sha chéri, ino rasi rero, zino rasi ziranyerera, nicyo kibazo. Zino rasi ntabwo ari nziza reka. Mbega rasi. Chéri, ndimo ndafunga rasi. Sha, ino rasi rero iranyerera chéri. Oya, funga gutyo bira. Irimo iranyerera. Oya. Irikanye ifunga. Si ubwo wagize nkagufungira rasi chéri. Chéri, reka chéri, ndimo ndafunga rasi. Sha, ino rasi rero. Chéri, ndimo ndafunga rasi. Sha, ino rasi rero. Mbega rasi. Ariko sha, irimo iranyerera chéri, kanyifunge ndyame. Sha, mbega rasi we. Chéri, kanjye kwifungira inyuma. Oya, ntago inyuma ari ngombwa. Ino rasi irimo iranyerera chéri. Oya, funga gutyo bira. Irimo iranyerera. Oya. Irikanye ifunga. Si ubwo wagize nkagufungira rasi chéri. Chéri, reka zambejije icyuya walayi. Rasi. Chéri, uzi ko ziri kunyerera wangu, nanjye nanyereye pe. Ariko zino rasi uretse ndaje nkwereke ibintu ngiye kuzikora. Ubundi bitewe udupompaje nka dutatu. Ubwo ni ugushaka gufunga rase gusa Ngiye cyangwa hari kugufungira n'ibindi se biri kuba nta nubwo izongera no gucika. Ngewe hari umuntu nafungiye rasi. Bagomba kuyicisha urwembe. Ngiye kufunga rasi. Sha, ndaje nyifunge. Iyi rasi ndaje nyifunge neza neza neza. Ndaje nyikanyage. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Rasi ikomeye we. Le monde part en couille. Non. Dore iyi rasi ndayifunze. Mbega rasi ikomeye we. Mbijije icyuya. Rasi ziragwira cyakoze. Chéri, reba icyuya. Nyine rasi, njyewe rasi mbijije icyuya. Iyi rasi yawe irakomeye. Ni ukuri no nkweto wagira ngo wayiguriye mu Budage kabisa. Nanjye nyine yarampenze. None se uko akaguru kawe biba bigaragara ko ari gatoya, ariko wambara n'agakweto gatoya chéri. Ni gato ntabwo. None se ubu ino jipo se si itukura? Ariko uzi ko ino jipo itukura we? Njye ntabwo ibara ritukura nari ndizi. Nyine ni ukuri isatu iratukura. None se ubu chéri, ngiye mbwira. Njyewe rero bino bintu njya nkunda kubijyaho impaka n'abantu. Hari abantu bavuga ngo mukenyerera ngo hano, abandi ngo mukenyerera hasi. Njye ntabwo njya mbyemera. Ni Bakenyera ukuvuga ngo iki? nyine ukuntu nyine urabona nk'ino jipo si ngufiya hano. Nyine ibigezemo hano cyangwa iramanuka nyine hano gutya. Ibigezemo hano. Ariko uzi ko ari byo. Ibigeze hano gutya. Iyi ni hano ibigeze. Yego disi. None se inyuma nk'ibigeze he? Naho. Aujourd'hui aussi, c'est Iyi niho ibigeze. Mbega ijipo ntabwo iba ari ndende cyane nuko. Ntabwo ari ndende. Le monde part en couille. Ziriya z'ubu zigezweho. None se tuno tuntu rero, utu tuntu ni twiza. Iyi ni uku nyine nanjye Tuno tuntu nyine nayiguze. ugenda utwongera tukaba twinshi. Tuno tuntu Oya, utu turahaye. tuno tuntu tw'utudodo. Naba ndi kuyica cyane. Tuno tudodo ni twiza sha. Tuno tudodo rero nanjye buranjye mba kano kantu. Ako chéri, twigende. Twigendere. Rya kote. Chéri, ikote ryanjye warishyize he? Nari narishyize hano, ntabwo nzi hano. Ikote niba ryanagiye nirishake rigenda. Hanyuma akajya wifuza. Ikote njyewe se njya ngira imbeho? Reka ubu ni umugabo. Andi wari warigenda. Uzi njyewe amafaranga mba mfite? Amadolari 500 yandi yo muri Amerika. Ntabwo uri kunyemera. Njyewe ariko ngira inote, barabizi. Ubundi mu gace k'iwacu ni chef de quartier. Ku bintu by'inoti njyewe n'umufuka nawuguhereza. Yego. Umva, reka nze muvaze, ariko ubanze wirebe byonyine iyi telefone. Iyi ngiyi ijyamo imibare 8 cyane, ubwo ni ukushyiramo nimero ako kanya 078 uzigatorera. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Zikaza ngaha zose z'abantu 8. Urumva ukuntu ihenze? Le monde part en couille. Kuvugana n'umuntu umurebana kandi ari gatushi, tekereza ahantu yaguriwe iyi phone. Njye nayikwiye kongera n'amafaranga aya ngaya urayazi bwa buceri bita ngo ni 100. Ubu ngubu nta n'ikintu bumaze. Ubu ni amafaranga ya nyayo aba ari mwene nk'aya ngaya. Yabanza uyarebe shirido, aya ngaya aragwana kure neza neza amafaranga. Utu ngutu nyine ni utwo njye mba nkwihereye. Harya chérie, unywa iki? Sibyo nyine, hanze ntabwo twebwe tujya dukunda kugira ibintu by'inkoko, usanga twirira za pizza, ibintu by'amasarade. Hari n'izindi nkoko zigenda mu kirere hejuru ziba muri Amerika, twebwe nizo twirira. Bino bigirwa biva ngo kukuru byina. Kuriya nkoko nigeze kuyirya mwana, ikantera umusinziro. Yakujyana hanze ngiye nkwihere amafi yo mu nyanja ya Mediterane no muri Atlantike hose. Hari n'ahandi ntari nakubwira: muri Mozambique, mu Burusiya, mu Bushinwa, mu Butaliyani, muri Uganda. Uzi ibyo bihugu byose? Ubundi mu Rwanda njye buriya mbona ari nk'umudugudu. None ko njye iyo nageze inaha nshaka hoteli najyamo nkayibona, najyamo nkayibona. Iyo ngiye muri Marriott nkabaza inkoko, baramwe ngo ni 8000, kandi njyewe mba natekereje kurya byibura ino inkoko y'inote y'100 ry'idolari. Ariko chérie, twigendere nyine, ugiye ngo ujyane ahantu hakurya za Miami nyine ewa. Nyine za Miami uko twicaye aha ngaha tureba ibintu byiza nyine, twirebera hakurya y'imisozi ahantu hameze neza nk'abantu nyine bagafashe. Ubu ngubu wagafashe nawe uri umugore wa boss. Ibyo kurya baratuhamagara batuzanire. Gushyira mu mago ukibera madamu w'ingagari, amafaranga noneho ukajya uyarya neza. Reka chérie nyine, nyamuneka ntugabwira hano, dushobora no kugatanga. Njyewe mba mfite ibintu byinshi cyane byo kwambara, njye nambara imyenda iva za USA. Yicara aha ngaha nyine twiganirire n'umukunzi wawe rwose. Yicarire ibise n'ibiki by'imipira. Njye kano kanya nahita mpamagara bakanzanira ikote ry'ibihumbi 100, akaba ariryo namba cyo kano gapira aka ngaka nyine. Iyo wanjye ntabwo uyu nguyu nta kintu uvuze. Njyewe ubundi narakize, barabizi no hanze uzi ko banzi. Njyewe ndi umukire byonyine. Chérie, banza urebe nk'ibikomo mba nambaye. Iki ni igikomo cya zahabu, isaha iyi ngiyi nayiguze amafaranga atagira ingano. Uzi noneho iki gipapa ubundi iyo bakibonye icyo kibabwira ko mfite amafaranga, kuko tuno tuntu ugenda utubona aka ngaka kamwe inote y'100 y'amadolari. Ubona ahantu ntuzanye cya kigabo cyawe cyenda no kukwicisha inkoni. Uriya nta mugabo umurimo n'imbwa. Ariko sha, wagira ngo cyazanjye nkakuryamaho sha, mba nkuryamyeho neza, cya kigabo kizenda kukwica. Uriya ntabwo ari umugabo n'imbwa. Ubwo nede ninkuzanyemo byahabwirwa n'iki? Ariko se nta wambaye agakanzu k'ubururu? Nanjye naje we buretse. Cya gisaza twasize hirya kiri asa nkaho uri kutugendaho, urabona turi umuhanda ubundi. Ariko Bivuga gifite n'indi kino kintu gifite imbaraga. None se umva, umugore wanjye, umva nyine. Kirimo kiranukira umudiyasipora. Umugore. Umugore wanjye. Chérie, have kitakwanduza. Oya. Uzi se, umva nyine. Kuraho n'uwo mupira wacu nubwo twari kuwujugunya ariko. Ariko umugore wanjye afe kugira cyane. Uri kugira cyane. Leta ni kizacyo zisa n'ukuri chérie. Siko wagira ngo cyahiriye. Oya, usubire inyuma uri muri. Mwana chérie, reba nuko. Umva numbi wumva. Chérie, kirimo kiranyanduza Umva yewe. intuza zigize. Nize umva. Umugore wanjye bamujyana. Chérie, twigendere. None se umva. Winkoraho. Twigendere chérie. Umva nyine. Winkoraho. Utankoraho. None se. N'ubundi umugore wanjye bamujyana. Ariko chérie, Mbese ngende umugore wawe. tuza nkubwire. Wagasaza uragenda nakugenda. None se ariko ubundi amategeko. Ariko chérie, ubizi ko niyemeje kukurwanirira. Aujourd'hui aussi, Uretse c'est. chérie, uretse reba hano. Reba hano ibintu. Reba hano ibintu ugiye gukora wa rusaza. Njyewe nigeze gutera pompa. Oya, ngiye gutora kariya gakoko. Aya mbaho mbibere. Genda. Njyewe nigeze gutera pompage mu gutuma umuntu ahita. Mbese akagama rwose. Mama na Nyagasani. No. Mana nyiri ibi byose ni byo bakavuga ntabwo uzayivamo. Uru rusaza ndwice cyangwa ndwice? Oya. Genda ujugunye piriya nyuma. None se umva data umugore wanjye. Uba wigiye ureba ibintu ugiye kugukorera. Umugore wanjye bavuga bamujyanye. Uba wigiyeyo. Oya, uzi se iki ntacyandusha Ubundi amafaranga. njyewe umusaza ngwice. Ntacyandusha amafaranga. Ntabwo yabaye.